yari match nziza cyane urebye twatangiye nabi cyane kuri cyo twagize ntago twakoze eshofuma neza ko twagize ikibazo mu nzira tuza ko baduhagaritse mu nzira bituma tugera hano dutinze byatuguye cyane ku managinga iminota 20 ya mbere ariko twagize kubyivanamo tubona igitego cyo kwishyura kimwe ni byiza dutsinzwe bibiri kimwe turacyafite umukino wo kwishyura iwacu dufite amahirwe yo kuba twakuramo ikipe ya APR amahirwe aracyari 50-50 bakinnyi bagenda bashima ibyo bitwaye muri rusange coach kuvanga igikombe cy'amahoro ndetse na shampiyona usanga muri mu myanya mibi ntabwo ari imvune ku ikipe nka Marine si imvune cyane ko twe dufite abakinnyi bakiri bato cyambere no gutuna effectif dufite abakinnyi bafite impano bashobora gukina izi match si ubwa mbere kuko ndakeka imyaka itatu cyangwa ine yose yatambutse ntabwo tugize tuvamo muri preliminaire ya mbere twaviragamo muri quart de finale kenshi ugasanga tuvemo ku mahirwe make ariko ndakeka dufite ikipe nziza ishobora gukina shampiyona na coupe de la paix kedi twamurukije nkuko n'abandi dufite abakinnyi benshi cyane tureba abitwaye neza muri antre muri rusange kwa dushyiramo bakina match.